Ese nawe akenshi ujya wisanga umunsi mukuru w'abakundanye, cyangwa se nk'icyo twakwita Saint Valentin, akenshi ukunda kwisanga uri wenyine, cyangwa ugasanga nimba wari ufite nk'umukunzi, cyane cyane ku bakobwa, ugasanga chéri wawe se cyangwa uwo muntu mwakundanye atangiye kwigira ukuntu, ugasanga ntabwo ashaka kukuvugisha cyane, ashaka atangiye kugushakaho amakosa, ugasanga rimwe na rimwe ari gushaka kwivumbura uwo munsi wegereje se, cyangwa akenshi na kenshi uwo munsi w'abakundanye uri kwegereza, ukibaza ikiba kimutera? Buriya kuba single se cyangwa kwisanga kuri Saint Valentin utishimye ntabwo ari ikibazo cyawe gusa, ni ikibazo uzasanga ku bantu bose. Kandi uzasanga kenshi na kenshi igihe uno munsi ugeze, ba bantu bari single se cyangwa ba bantu batari bafite abakunzi bakora nyine ibintu byinshi batatekerezaga cyangwa se batibwiraga, bitewe n'uko bashaka umuntu waba ubokwibye se cyangwa bashaka umuntu muri ako kanya waba uri kubazibira icyo cyuho cy'uko baba bari bonyine, bitewe n'uko umwanya munini bawumara bavuga ngo turazenguruka ku mbuga nkoranyambaga, just tureba abantu ibintu barimo, tureba ukuntu bishimanye. Ugasanga ibintu bishobora kuba byamutera kuba yakigunga, kuba yagumya akigereranya, ku buryo nyine umuntu udakomeye mu mutima, cyane cyane ku bakobwa se cyangwa ku gitsina gore, kubera ko bataba bafite imitima ikomeye, akumva nyamara kumva nyine ibitekerezo bye byamurenza, akumva just wagira ngo aranzwe, cyangwa se akumva ntabwo afite ikintu cya danger gituma nyine cyamukururira abasore se cyangwa abagabo, ku buryo nyine uwo munsi mukuru yisanga ari wenyine. Ariko buriya ikintu nyamukuru uba ugomba kumenya, Saint Valentin ntabwo buri gihe izagusanga ufite umukunzi cyangwa ufite umuntu mwishimanye. Hari igihe izagusanga waraburije, izagusanga ubabaye, izagusanga ufite ibibazo, ku buryo noneho no kuyenjoyinga just unamufite bizakugora cyane cyane. Noneho niyo utaba unamufite, ugasanga no kwibuka ko yagezeho bizakugora. Niba uri single kuri uno munsi wa Saint Valentin ugiye kuza, cyangwa se ukazisanga uri single, just menya ko utari wenyine. Natwe turi single muri aka kanya kandi twabyakiriye, tuzabyenjoyinga, tuzirirwa tubunga ku mbuga nkoranyambaga tureba bagenzi bacu benjoyinga. Tubyakire, niko bimeze.